Nshuti bakunzi ba Dabuki TV n'ishuri ryo gusenga TV ndabasuhuje. Turi ku wa gatandatu ku itariki 18 z'ukwa gatanu 2024. Turi saa 9:42 z'ijoro za mu gicuku. Tuje mu kiganiro, ni ikiganiro kitaza gutinda. Ikiganiro nahaye umutwe uvuga ngo iki ni cyo kimenyetso simusiga yuko isi igiye kurimbuka. Nyamara benshi ntibabibona, ahubwo bari kwigabanya imyandu. Iki ni cyo kimenyetso simusiga yuko isi igiye kurimbuka. Nyamara benshi ntibabibona, ahubwo bari kwigabanya imyandu. Iki ni cyo kimenyetso simusiga yuko isi igiye kurimbuka. Nyamara benshi ntibabibona, ahubwo bari kwigabanya imyandu. Reka turirimbane igitero kimwe cyangwa bibiri cy'indirimbo ya 385, hanyuma dusenge twinjire mu kiganiro cy'uno munsi kitaza gutinda. Murinzi we menyesha igihe iwacu se ni muhero ati joro ryijimye cyane buracya nyuma Nukarire ukomeze turorere kwiringira kugeza igihe uzagereyo ku munsi uhoraho murwanyi we icyo mbwira nawe ansubiza itonza ati dore urugamba ruzashira guma mu ntambara ntubabare wihangane wireke imirimo yawe tuzabo n'igihembo kiza nidutabaruka turagushimye Mana, turaguhimbaje, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye imbaraga zawe, tugushimiye ubwiza bwawe n'icyubahiro cyawe. Wemeye guhara ukaza mu isi, ukaza kuducungura, ukaducunguza amaraso y'igiciro gikomeye cyane. Tugushimiye urukundo rwiza rwinshi rwatumye utwita abana bawe, ntabwo twari tubikwiriye, ariko wabanye wabonye ko turagukwizerwa ndetse udushinga n'uno murimo turimo. Turi ku mugoroba w'isi, tugeze mu bihe bikomeye, turagusabye ngo uduhe imbaraga zawe kugira ngo tubashe guhagarara tudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Reka rero tugiye kuganira nawe ubwoko bwawe, ariko ntabwo twavuga uhari, ni wowe wenyine ukwiye kugaragara, tugaceceka gahoganiza n'ubwoko bwawe. Tuseje mu izina rya Yesu Kristo, amen. Twaje mu kiganiro, reka dusuhuze inshuti za Dabuk TV aho ziri hose ku isi. Ndabasuhuje, Imana y'amahoro ibampere umugisha. Inshuti z'ishuri ryo gusenga TV aho ziri hose ku isi, ndabasuhuje, Imana y'amahoro ibampere umugisha. Ntabwo duherutse gutanga ibiganiro ku ishuri ryo gusenga, ariko tuzagaruka kubitangaho. Tuzashaka umwanya tugaruke gutanga ibiganiro ku ishuri ryo gusenga. Turacyategura bimwe na bimwe, kandi dufite n'akazi kenshi, birumvikana. Ntabwo nakwirirwa mbisubiramo, ariko dufite akazi kenshi. Turi mu kiganiro rero, ni ikiganiro kitaza gutinda, ni ikiganiro nahaye umutwe uvuga ngo iki ni cyo kimenyetso simusiga yuko isi igiye kurimbuka. Nyamara benshi ntibabibona, ahubwo bari kwigabanya imyandu. Bari kwigabanya imyandu, bari kwigabanya imyandu, ni ukuvuga ni nko kwigabanya ibyo babona bigenda bisigara bigaragara, ibyo babona bashobora gufata, bamwe bagafata ibi, abandi bagafata ibi, abandi bagafata ibi. Bari kwigabanya imyandu, bari kwigabanya imyandu, nyamara isi igeze ku musozo. Mu minsi yashize nahoze ntekereza, hari igihe ntekereza ku Mana nkongera ngatekereza no kuri Satani. Mu minsi yashize nk'uko nababwiye, naganiriye n'umwana
umwana uri kurokitwa kugira ngo yinjire mu ba framaso. Twahuriye muri parike, hanyuma tugerageje agerageza kungisha impaka, ariko ntazi ko ari kugerageza ku gukomeza cyangwa se guha imbaraga iyi expose azakora mu ba framaso kugira ngo abashe kwemerwa, abashe kurahira yinjire mu ba framaso. Hanyuma turaganira turaganira, ndamubaza nti se kutemera Imana kandi nzi yuko akonwa kandi kwabambiye ko winjiye ko agiye mu ba framaso, kandi aba framaso bakaba bemera le grand architecte de l'univers cyangwa se umu sinzi ukuntu nabivuga, nuwa ni nk'uwahanze cyangwa se ni nk'uwahanze guhanga no kugira gutera, ni nk'uwahanze cyangwa washushanyije ibyo tubona mu isi, niko wabyita le grand architecte de l'univers. Wowe ho le grand architecte de l'univers ntabwo umwemera? Ati ndamwemera. None se utekereza ko ari indi? Ati ni le grand architecte de l'univers. Ninde nimbwira izina rye? Ati ni le grand architecte de l'univers, sinakubwira indi zina rye. None se ko aba framaso bemera Lusuferi? Lusuferi uramwemera? Ati ndamwemera. Nese kubera iki muvuga ibya le grand architecte de l'univers, ntimuvuge le créateur de l'univers, waremye isi mukavuga wa designye isi? Ngo yangu isi yariremye, ngo ahubwo ngo le grand architecte de l'univers ngo yagiye designing utuntu muri buri kantu kugira ngo nitangira kwirema buri kantu gahure n'akandi. Nagumye gutekereza n'ubu ndacyatekereza, nkuko nabwiye hari igihe ntekereza kuri Satani nkongera ngatekereza ku Mana. Ariko icyo nabonye ni iki? Icyo nabonye ni iki? Ni uko Satani aturusha kumenya Imana ndetse n'abantu. Satani uwo abaframaso bita le grand architecte de l'univers, uwo abaframaso bita Lucifer cyangwa se na Bibiliya yita Lucifer, umwanzi wa mbere w'Imana, aturusha kumenya Imana ndetse aturusha no kumenya abantu. Imana nayo iturusha kumenya Satani, ikanaturusha no kumenya abantu. Satani aturusha kumenya Imana, akaturusha no kumenya abantu. Imana nayo ikaturusha kumenya Satani, ikanaturusha no kumenya abantu. Impamvu nta yindi ni uko ibyo byose byabayeho abantu batarabaho. Imana yabayeho, yahozeho, izahoraho iteka ryose. Imana niyo yaremye Satani, izi Satani guhera kuri sinzi ibiyigize, guhera kuri kamwe kugeza ku kandi, izi ibitekerezo byayo, izi uko yiye, izi uko byayo bigenda bizamuka biva ahangaha bica ahangaha biva ahangaha bica ahangaha, izi uko irwana intambara. Satani nawe azi Imana kuko yadutanze kuyimenya, yadutanze kumenya Imana. Igihe twebwe twari tutarabaho Satani yari ariho, yabonye umuntu aremwa, azi faiblesse cyangwa se intege nke z'umuntu kuva yaremwa kugeza ubu ngubu. Aturusha kumenya Imana, akaturusha no kumenya abantu. Imana nayo ikaturusha kumenya Satani, ikaturusha no kumenya abantu. Niyo mpamvu ibintu biri kugenda bikurikirana mu isi ari ya fenomeni y'ubuhanuzi bugenda bwisohoza kuri Satani n'abamukorera be bose. Ni ubuhanuzi bugenda bwisohoza kuri Satani n'abamukorera be bose. Mu gihe cyashize nabaganirije ku kijyanye n'ubuhanuzi bwisohoza, icyo bita la prophétie autoréalisatrice cyangwa self fulfillment prophecy. La prophétie autoréalisatrice est un phénomène de prophétie cyangwa se y'ubuhanuzi bwisohoza ubwabwo. Iba igihe umuntu waguhanuriye wumvise aguhanurira akurusha imbaraga mu buryo bw'umwuka.
ukaba umutinya utinya ibyo avuze utinya ibyo avuze. Iyo umuntu akurusha imbaraga mu buryo bw'umwuka ukamutinya utinya ibyo avuze, ashobora kuba ari so akakurusha akaba akurusha imbaraga mu buryo bw'umwuka ukamutinya utinya ibyo avuze. Ashobora kuba ari umuyobozi wawe mu by'Imana ukamutinya utinya ibyo avuze. Ashobora kuba ari umuhanuzi ukunda kubona ahanura ukamutinya utinya ibyo avuze, kuko ibyo ahanuye bisohora. Iyo umuntu akurusha igihagararo mu buryo bw'umwuka, nibyo nigeze mbabwira nti abantu bagenda ari inyama n'amaraso gusa bafite ikibazo gikomeye. Iyo aguhanuriye ibintu niyo byaba ari bibi utabishaka, imbaraga zo kubisohokamo kugira ngo bitagusohoreramo biragoye, iziragoye, biragoye kuzigira, kubera yuko deja watangiye kumwizereramo no kumubonamo imbaraga zisumbye izawe kera. Icyo gihe urugamba utangira kurwana ni urugamba rwo kurwanya bwa buhanuzi. Deja amaze kubwemera ko buzabaho, igisigaye ni kuburwanya. Iyo winjiye rero, iyo wakoze ikosa cyangwa waguye mu mutego wo kurwanya ubuhanuzi, iyo waguye mu mutego wo kurwanya ubuhanuzi deja biba byakurangiranye, uba winjiye muri ya fenomene y'ubuhanuzi bwisohoza ubwabwo. Nicyo rero Satani yahuye nacyo, nicyo Satani yahuye nacyo. Arabizi yuko Imana ivuga bikaba, igategeka bigakomera. Bya bindi tujya twiririmbisha tuvuga ngo uri Imana itabasha kubeshya, uri Imana isohoza amasezerano. Satani we arabizi neza, arabizi neza ko Imana yacu iyi twizera, iyo yabonye mbere yuko tuyibona, iyo yabonye yabanye nayo mu ijuru akajya yiririmbira, ari Imana itabasha kubeshya, ari Imana isohoza amasezerano. Arabizi ko ibyanditse mu buhanuzi bw'iki gitabo tujya dusoma cyitwa Bibiliya byose bizasohora nk'uko byanditswe, nta na kimwe kivuyeho. Ibyo rero byamuteye we n'ingabo ze kugwa mu mutego ukomeye w'ubuhanuzi bumwisohorezaho ubwabwo, la prophétie autoréalisatrice. Ni ikintu gikomeye cyane, ikintu gikomeye cyane. Iyo twinjiye no ntuze no mu mapolitiki y'ibihugu, iyo higeze kuba umuhanuzi mu gihugu akajya hanura ibintu bikagenda bisohora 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 bisohora, akaba hanura ibintu bigasohora kandi agahanura adatinya, hari igihe igihugu gitinya ubuhanuzi bw'uwo muntu kigatangira kurwana nabwo. Iyo cyatangiye kurwana nabwo biba byarangiye. Iyo cyatangiye kurwana nabwo biba byarangiye. Ni nk'umuntu utazi koga, aho kugira ngo yoge ajya ku nkombe ajabuka mu mugezi akoga ajya mu muvumba. Satani rero nawe arabizi yuko ahanganye n'Imana itabasha kubeshya, Imana isohoza amasezerano, Imana ivuga bikaba, igategeka bigakomera. Hari umuririmbyi wa Betaniya nkunda cyane, waririmbye ngo Imana ishimwe kuko yavuze bikaba, yategetse bigakomera, imbere ya Farawo kuko yavuze bikaba, yategetse bigakomera. Oh, haleluya! Satani arabizi ko ahanganye n'Imana, yavuze bikaba, igategeka bigakomera. Haleluya! Iki ni cyo kimenyetso simusiga yuko isi igiye kurimbuka, nyamara abantu benshi ntabwo babizi, ntibazi kukireba, bari bahugiye mu kurundarunda utuntu, bari bahugiye mu kugabana imyandu. Nimba hari ikintu
ubwami bw'umwijima buvuga buti rwose aha ngaha ho twaragifu twaracya twarakishe rwose. Ni uko bwaravanye Bibiliya mu Giheburayo, isezerano rya kera. Rukayishyira mu zindi ndimi. Mumbabarire mba ndikumva ibintu nyine. Ni uko bwaravanye Bibiliya mu Giheburayo, isezerano rya kera, rukayishyira mu zindi ndimi. Oh. Ikindi ni uko bwarasuzuguye cyane amagambo ya Yesu yavuze, ukemera yuko barukana ba Yohana na ba Petero na ba Yohana na ba Matayo na ba Mariko bandika amavanjiri cyangwa se ivanjiri. Mbabarire, rugasuzugura cyane inzandiko za Pawulo, rugasuzugura inzandiko za ba Petero n'ibyahishuwe, rukemera yuko habaho roke cyangwa se igitabo cyitwa Isezerano Rishya kizasomerwa abantu, noneho kikandikwa mu Kigereki. Ugasuzugura cyane ubwami bw'imijima, ugasuzugura cyane ukemera yuko gihindurwa mu zindi ndimi. Niyo mpamvu rimwe na rimwe iyo utekereje umuntu bita Pawulo wabavuyemo, yarabakoreraga, akarwanya Yesu, akarwanya n'ubwoko bw'Imana, akarwanya akarenganya itorero, akaba yari umufarisayo ukomoka mu muryango w'Abenyamini, akaba yarahawe ubushobozi bwose bwose bwo gusobanukirwa byose, agahindukira akabarwanya. Mukubita agatoki ku kandi kuvuga ngo si Pawulo, si Pawulo, si Pawulo. Kubona Pawulo bamwanga, n'umuntu uno mugabo w'Umurundi uba hano US uyita Umuyahudi akavuga ati nanjye nanga Pawulo. Ati kandi ibintu byacu ni ubwiru, ntabwo tuzongera gukora ikosa, ntituzongera gukora ikosa ryo kubisobanurira abantu. Ntese wagiye kuri YouTube ukajya urwanya uri kuri YouTube ukavuga ibintu, uri kuri YouTube ukavuga atoya ati ibintu byacu ni ubwiru, ntituzongera gukora ikosa ryo kubisobanurira abantu. Reka tugaruke kuba twarabashe gusoma Bibiliya tukayisobanukirwa, bakajya baducishamo hirya no hino, bakazana bitabaye Elena White, Elena White akasa. Burya rero umuhanga wo kubeshya, umuhanga wo kubeshya ntabwo akora icyo bita tissu de mensonge. Tissu de mensonge ni igitambaro cy'ibinyoma, ni ukuvuga ngo buri rudodo rwose ari ikinyoma. Oya, uwo ni umuswa ahubwo wa nyuma wo kubeshya. Umuhanga wo kubeshya adodesha ukuri kugeza kuri 98% ku ijana, agakubitamo ikinyoma kimwe, akaba azi ko nubimira bunguri byose bizakurangirana. Bagiye bazana ba Yelena White ibintu bimwe bakabivuga ari ukuri, bagakubitamo utunyoma. Bazana bita ba Brana mu bimwe bakabivuga ari ukuri, ibindi bagakubitamo ibinyoma. Bazana bita ba Adamu we n'abandi benshi bagiye bakurikirana, bimwe bakabivuga ari ukuri, ibindi bakabivuga ari ibinyoma. Ariko tukaguma tugashakisha, tugashaka ijambo ry'Imana rivuga ngo mushake muzambona, nimukomange muzakingurirwa, nimusabe muzahabwa, nimushake muzabona, nimukomange muzakinga. Tugashakisha, tugashakisha, n'Umwuka Wera akatuyobora kugeza igihe atubwiye ati ibi ngibi koko bijya, ibi ni byo, ibi ngibi ni byo, ibi ntabwo ari byo, ibindi by'ubyihore nimukomeze ibi, ibi ntabwo ari byo, ibi ni byo, ibi ni byo, ibi ni byo, ibi si byo, ibi ni byo, ibi si byo. Ubu ngubu twebwe, haleluya, abo Imana yatoranije
Yo, Imana ishimwe cyane, ndi kumva ndi gufashwa. Abo Imana yatoranije dufite ubwenge bukomoka mu ijuru, bwa bundi uko Satani azaza ameze kose ntabwo tuzamupfukamira, nta nubwo tuzarangazwa n'utumoroso cyangwa uduce duce tw'isi yamaze kumenagura iri gusandara. Isi yamaze gusandara, isi yamaze gusandara. Yesu Kristo, ngiye kubabwira ikimenyetso gikomeye simusiga cy'uko isi igiye kurimbuka, kugira ngo mucyumve mukirebe. Yesu Kristo yabwiye intumwa ze, yari ari kwigisha muri Luka ibice 11 umurongo wa 17 n'uwa 18, arababwira ati, handitse ngo ariko amenya ibyo yibibwira, ababwira ati, ubwami bwose iyo bwigabanije ubwabwo burarimbuka n'inzu ikagwira iyindi. Ubwami bwose iyo bwigabanije ubwabwo burarimbuka n'inzu ikagwira indi, na Satani niba yigabanije ubwe, ubwami bwe bwakomeza bute? Ko muvuga yuko ari Bezeburi umpa kwirukana abadayimoni. Ako kantu Satani yahise akumva. Ubwami bwose iyo bwigabanije ubwabwo burarimbuka n'inzu ikagwira indi, na Satani niba yigabanije ubwe, ubwami bwe burakubwe bwakomeza bute? Na Satani niba yigabanije ubwe, ubwami bwe bwakomeza bute? Icyo kibazo Satani yacyumvise ukwacyo ukwe, twebwe tucyumva ukwacu, twebwe tucyumva. Haleluya, mu ijwi ry'umwungeri wacu uri kutuganiriza utubwira ngo oya, njyewe mureba ntabwo nkoreshwa n'imbaraga za Bezeburi, njye nkoreshwa n'imbaraga z'Imana ishobora byose. Icyo twebwe twumvise, Satani we yumvise ikindi. Kera twiga ku Kigeme, hari umuhungu twiganaga, simuvuga izina, basigaye ari umuntu ukomeye, asigaye ari umuntu ukomeye, duhuye nyine no kumutera amasaryuti. Yigeze kudusetsa cyane, yigeze yigeze gukopera, noneho arakopera muri ntuze ya shimi, muri mu isomo rya shimi akopeye omoniye. Yari umugabo wari uhagarariye ikizami, yari umwomoniye, twamwitaga nyine omoniye. Omoniye aramufata, amufashe, amukubita urushyi, arangije anamwambura n'igipapuro aragishwanyagura, ariko aramubabarira akomeza arakora. Icyo si igihembwe kimwe? Nabyo Imana ntakuzabukira. Icyo si igihembwe kimwe? Igihembwe cya kabiri, wa muhungu aravuga ati, ariko se aza kutubaza ati, ariko we tureka mbibaza ikibazo kimwe. Ati buriya ko umuntu naje gusanga ariwe uzongera guhagarikira cya kizami cya shimi, akaba yaramfashe mu kizamuri mu gihembwe cya mbere, akantera urushyi, agashwanyura n'igipapuro cyanjye, akandika ngakomeza ngakora, ubu ngubu noneho yatekereza ko nshobora kongera gukopera? Tuti nyamara umenye yuko noneho ubwo ngubwo watiriye atansiyo yawe kuri we, ni we ari buze kugenda areba. Atoya, ahubwo ntabwo ari butekereze ko natinyuka, n'urushyi yanteye, akantera urushyi, akananyambara n'igipapuro cyanjye akagishwanyura, ntabwo atekereza ko nagira imbaraga zo kongera gukopera, atahubwo uyu munsi nibwo ndi buze gukopera neza. Koko wa muhungu koko wa muhungu aragenda yicara mu kizami n'igipapuro cye cy'inkota, niko twabyitaga. Noneho umuntu yaramubona, arakibona, aramwihora, arakora ikizami, ararangiza. Arangije nyine aragitanga, arangije amaze kugitanga n'igipapuro
umuntu ye nyine byose arabifata arabifata abifata ku bwa nyuma asa nkaho amwihoreye amwe aramufata amufata ku bwa nyuma noneho asa nkaho amwihoreye ati mpereza icyo gipapuro cyawe arakimuhereza ati dana nintuze nicyo kizami wakoze arakimuha arangije aravuga ati ngaho igendere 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 aragenda wa mugabo muniye amaze kubona asohotse afata cya gipapuro ahita agikubita ya nkota ayikubita kuri ya ntuze kuri cya kizami cya wa muhungu ahita abitanga bimeze gutyo abitanze bimeze gutyo bigenda bite mu gihe turi gufata amabirote wa muhungu agiye kureba abona kuri ntuze kuri ntuze yashimi ku ishuri ku isomo rya shimi kizami yabonye zero aragenda atera kwa directeur directeur ati nta mwanya wabyo mfite nta nubwo ari jye wigisha isomo rya shimi uzategereze umu professeur twicaraga isomo rya shimi twaga prince w'umukongomani azazi umusobanuzi umugabo akajya avuga igifaransa agipfuye avuga ati ubwo byakomeye nyine Prince aza kuza rero atangiye kudistribua impapuro amasomo ikiruhuko kirarangiye atangiye kudistribua impapuro z'ibizami kugira ngo agikosore ibyo twaheragaho arangije wa muhungu agiye kubona abona ya nkota yari yakoresheje akora ntuze akora akopera n'ikizami cye birafatanye iyo waguye mu ikosa ryo gusuzugura iyo waguye mu ikosa ryo gusuzugura ugatangira kurwana n'ubuhanuzi ibintu bikubaho ni ibintu bitangaje cyane Satani rero we amaze kumva Yesu avuze yuko ubwami iyo bujya budashobora gutera bwigabanijemo ibice kuko gutera bwigabanijemo ibice ariho buba bwenda buba byerekana ko bwenda kurimbuka ariko atabwo niyo strategy igiye kuzajya nkoresha ubu tugeze mu bihe bya nyuma aho ubwami bwose buri gutera bwigabanije n'ibice abantu bakibaza batari ko se abangaba barwanya abangaba ese uyu nguyu yarwanya uyu nguyu ese abakaridinali bashobora kurwanya papa bakarwanya papa ese abangaba barwanya abangaba nyamara ubu bwabo barabizi ko ariyo strategi yonyine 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 basigaje kugira ngo babeshye isi bakurikire batwara abantu bose babaganishe mu irimbukiro niyo strategi yonyine isigaye aha rero niho hinjiramo na rwa rugamba Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirimo ziri kurwanira n'Uburusiya muri Ukraine ndetse n'ahandi hano no muri Afurika Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se OTAN bizarwana n'Uburusiya abantu bakibaza bati ibi bintu bisobanura iki se tujye ku ruhe ruhande tujye ku ruhande rw'Uburusiya tujye ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika tujye ku ruhande rw'aba ngaba oya uko byagenda kose mwebwe mwagombye gusobanukirwa yuko ubwami bwo bumaze gutera bwigabanijemo ibice kuko ari abarusiya bakorera satani ari abanyamerika bakorera satani hari n'abandi ntari kuvuga ubu ngubu ariko wa mwanditsi w'igitabo cyitwa imfunguzo z'aya maraso cyangwa se The Keys of This Blood wabyanditse yasobanuye yuko urugamba turimo rwa nyuma ruhuje Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Uburusiya ndetse na Kiliziya Gatolika kandi urwo rugamba rukaba rurangwa na principe yitwa No Holds Barred ni ukuvuga ngo iki ntacyo ni sinabyaye nta tegeko na rimwe rigomba gukurikizwa ariko ubwami bw'umwijima bwishakira umuntu uzahangana n'ubwami bwa Yesu Kristo bugiye kuza kwima ku isi ijambo ry'Imana riratubwira ngo mu byahishuwe ibice 17 umurongo wa 14 riravuga ngo bazarwanya umwana w'intama nyamara umwana w'intama azabatsinda kuko ariwe mutware utwara abatware n'umwami w'abami kandi abatoranijwe nawe
bakora babanye nawe, reka mpasome kugira ngo ntaze kwa parafraza ibyahishuwe ibice 17. Nkunda kuhavuga, sinzi impamvu nafata mu mutwe. Ibyahishuwe ibice 17, umurongo wa 14, haravuga ngo bazarwanya umwana w'intama, ariko umwana w'intama azabanesha, kuko ari we mutware utwara abatware n'umwami w'abami, kandi abari hamwe nawe ari bo twebwe bahamagawe nawe batoranijwe bakiranutse, nabo bazayinesha Imana ishimwe cyane. Muri Zaburi ibice 2 umurongo wa mbere kugeza ku wa 9 haravuga ngo, niki gitumye abanyamahanga bagira imidugararo n'amoko yatekereje iki iby'ubusa? Abami bo mu isi bateguye kurwana, kandi abatware bagiriye inama Uwiteka n'uwo yasize. Bati uwo yasize bisobanura Kristo. Kristo n'uwasizwe, uwo yasize. Bagiriye inama Uwiteka na Kristo, bamugira inama bati reka ducagagure ibyo batubohesheje, tujugunye kure ingoyi batubohesheje, tugujugunye kure ingoyi y'ibyo batubohesheje. Murongo wa 4, ihora yicaye mu ijuru izabaseka, umwami Imana azabakoba, maze izababwira n'umujinya ibatinyishije uburakari bwayo bwinshi, iti ni jye wimikiye umwana wanjye kuri Siyoni, umusozi wanjye wera. Ndavuga rya tegeko Uwiteka yarambwiye ati, uri umwana wanjye, uyu munsi ndakubyaye. Nsaba nzaguha amahanga ngo umwandu wawe, nabo ku mpera y'isi ngo ubatware. Uzabavunaguza inkoni y'icyuma, uzabamenagura nk'ikibumbano. Imana ishimwe cyane. Abanyamahanga cyangwa se amahanga arateranye kugira ngo arwanye Uwiteka n'uwo yasize. Ariko Satani, kuko mu kurwana kwe agomba gukora strategi yo kwigabanya mu bice kugira ngo abantu badasobanukirwa, abajya hariya, ariko bose bazarimbuke. Niyo mpamvu yigabanije mu bice. Bamwe bari gutekereza bati twebwe dushyigikiye Uburusiya, abandi dushyigikiye Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abandi bati ibyo ngibyo ntitubirimo, ariko tuba mu madini, twebwe tuba mu madini. Ariko uko byagenda kose iyi ntambara Satani azayitsindwa, kandi abari kumwe nawe bazatsindwa. Ikintu kimbabaza rero, kintera n'agahinda, nshaka no kurangirizaho cyangwa se gusorezaho, ni abantu batari kubona ko ubwami bwamaze gutera bwigabanije mu bice nk'ikimenyetso cyo kurimbuka, bagashaka kwigabanya umwandu, imyandu, utungutu. Guhitamo ubwami bw'Imana byarabananiye, guhitamo ijuru byarabananiye. Hagati y'isi n'ijuru, bamwe bakunze ijuru bagakunda n'isi, bakunda isi bagakunda n'ijuru, bari kwibaza duhitemo iki ngiki. Umwe araza avuga ibingibi batereka tumukurikire, undi akavuga ibingibi batereka tumukurikire. Nyamara twagombye kumenya yuko igihe kigeze, haleluya, kugira ngo utangire kubona isi nk'ibambye. Ijambo ry'Imana mu Baheburayo ibice 11 umurongo wa 38 kugeza ku wa 40 haravuga ngo, yemwe n'isi ntiyari ikwiriye ko bayibamo, bazereraga mu mashyamba no mu bihanamanga no mu mivumo no mu masenga. Abo bose nubwo bamaze guhamywa neza kubwo kwizera kwabo, nyamara ntibarahabwa ibyasezeranijwe, kuko Imana yabatugambiriye ikirushaho kuba cyiza, kugira ngo abo badatunganywa rwose tutari kumwe. Imana ishimwe cyane. N'itorero rya mbere bageze ku igihe isi baba badashoboye kuyibamo, bageze igihe isi ibanga nabo barayanga, batangira kuzerera mu mashyamba no mu bihanamanga no mu masenga, isi babona ko badakwiriye kujya kuyibamo. Haleluya. Ariko noneho nubwo bwose byari bimeze gutyo, ngo Imana yagambiriye kurusha ikirushaho kuba cyiza,
yuko batazaba batatunganywa rwose tutari kumwe. Niyo mpamvu natwe tugeze muri icyo gihe cyo kureba isi nkibambye, cyo kureba isi nk'iyo tudakwiye. Nubwo ushobora kubona ufite akazi keza, nubwo ushobora kubona ufite ibiguhagije mu isi, ariko ndagusaba kuvana amaso ku bigaragara, ugatumbira Yesu wenyine, kuko tugeze mu bihe bya nyuma, tugeze mu gihe isi yenda kurimbuka, kandi abantu benshi ntibari kubibona. Izi ntambara zose ubwa abantu batekereza ko Putine ari kurwanya Amerika, wina itsinda Amerika yari yarishyize hejuru, ya uko byagenda kose Satani we ari kwirobanurira umurwanyi ukomeye uzarwana intambara ya nyuma, akarwanya umwana w'intama kugira ngo amutsinde. Mu ntambara ya Harimagedoni hazaba haramaze kurobanurwa umurwanyi ukomeye w'umuhanga ugomba kuyobora urugamba rwo kurwanya Kristo ndetse n'abera. Ibi bintu turimo, iyi saga turimo, ibi byose tubona ni Satani uri kwirobanura abarwanyi bagomba kuzarwanya Yesu Kristo ndetse bakarwanya n'abera. Umutwe w'amagambo wavugaga w'iki cyigisho avuga ngo iki nicyo kimenyetso kimusiga yuko isi igiye kurimbuka, nyamara abantu aho kugira ngo babibone, abenshi ntibabibona, bari kwigabanya imyanda. Bamwe bari kwigabanya Afurika, abandi bari kwigabanya Uburayi, abandi bari kwigabanya Aziya, abandi bari kwigabanya Australia, bamwe bari kwigabanya insengero, abandi bari kwigabanya za bizinesi, abandi bari kwigabanya ubutunzi bwo mu isi, abandi bari kuvuga ngo twebwe tuzaragwa akarere k'ibiyaga bigari, abandi bari kuvuga ngo ubwami buraje, abandi bakavuga ngo ubukingo perezida araje, abandi bari kuvuga ngo ubwami bwacu buraje, abandi bakavuga ngo ibi ngibi biraje. Uko byagenda kose, nimba amaso yawe atari kurenga ibyo byose ngo abone ko isi igeze ku gihe cya nyuma, isi yenda kurimbuka, Satani ubwami bwe bugiye bugomba kurimbuka bukarangira, ni ukuvuga ngo uri mu kibazo gikomeye ushobora kuzarimbukana na Satani ndetse n'ingabo ze, kuko arabizi, arabisobanukiwe, azi yuko ahanganye n'Imana itabasha kubeshya, n'Imana isoza amasezerano, n'Imana ivuga bikaba, n'intwari ku ntambara, n'umugaba w'ingabo ukomeye cyane atabasha gutsinda. Niyo mpamvu ashaka kurundanya byose agomba kujyana nabyo, akajyana nabyo. Reka dusenge turangiza kino kiganiro, dusoza kino kiganiro. Imana yamahaye umugisha, kandi ndasabira itorero cyane cyane guhumuka amaso mukabona aho isi yerekeza. Ndasabira itorero, abantu bari mu itorero cyane cyane b'umukumbi muto, kureba mukitegereza mukamenya ko ubu ubwami bwatangiye gutera bwigabanijemo ibice, uri kwenda kurimbuka, mukareka gufata igice icyo ari cyo cyose muhega muhangamiraho. Kuko nk'uko nigeze kubigisha itegeko cyangwa se principe cyangwa ihame rya Hegeli, Satani ashaka ko bamwe bahengamira ahangaha bakarimbukana nabo, abandi bagahembangamira ahangaha bakarimbukana nabo. Kandi twebwe twari dukwiye kurama tukareba mu ijuru, kuko niho umucunguzi wacu agomba guturuka. Haleluya. Reka dusenge dusoze kino kiganiro. Mana, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimira urukundo rwawe rwinshi rwatumye uduhamagara tugeze ku mugoroba w'isi, ariko tugusabye kudushyira kure y'induru z'abarasa naho bavoma amazi, kugira ngo tuhagutegerereze. Kuko niko ijambo ryawe rivuga ngo kure y'induru z'abarasa naho bavoma amazi, niho tuzakorera no tugategereza gukiranuka kw'Imana yacu. Reka rero tugutegereze turi kure y'induru z'abarasa, kandi nagusabye ngo urarike buri umwe umwumve rino jambo, umwigishe kurenzaho, umwe kuvana amaso kuboneka ku bigaragara, yerekeza amaso ku bitagaragara, kuko ari byo bigiye igihe cyose. Ushimwe kuri Imana yumva, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo.